kuri umugore icyo nzi cyo nuko mfite icyo abakobwa umva ngo ubwire wa muhambirwa we indaya ni nyoko ugomba menyeshe ko tuwa leta ari z'abantu bavuye Kigali gusa bane mujye mu ishyamba ryo kwa Karangara sanswe nzi bije reka tumwumve neza sanswe nzi bije muziki waririmbye izihe chef waziretse izo comedy sa ukeneye muziki wande wawe wanje reka ngwino hano wereke ngiye kukubaza akantu uzi icyongereza cyane kureba akazi gake nyamuneka abantu batwishimiye hano Joshua comedian is and good mwadura amashyi nyamuneka abashyi yanyu niba mutwishimiye mwadura amashyi abantu baba bafite ishyari n'iryiki nyamani bro mwadura wanyu cyangwa amashyi bakwita nde first of all bakwita nde Justin in the building Justin tugiye gutanga amafaranga kakanya sasa cyangwa utange bye twatanga byiri ku muntu urimo hano ijambo ngo sanswe nzi ijwi rye sanswe nzi ijwi rye reka tumwumve neza sanswe nzi ijwi rye Justin twahereye kuri nsanzwe nzijwi rye kavuge nsanzwe nzijwi rye Justin ko wagakoze tujye uka kabiri fasha sosha fasha sheshwa sha ntago babyoroshye oya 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 reka tuba amahirwe ya kabiri amahirwe okay aya kabiri tujye kujya gatatu jijishizo njijwi jijishizo njiji twagiye bro twagiye jijishizo njiji jijishizo njiji amashyi nyamuneka muyamuhe tugiye kurya gatatu aka gatatu ifirishwi ishu ifirisi ishu dije twagiye wase DJ. Reminding you go to fit hana abanyarwenya bagiye batandukanye who and who yes of course me and you dufite umuntu bita Rufonsina is in the building abantu bemera Rufonsina nyamuneka mweza amashyi amashyi no kuri Rufonsina jaman tukaba dufite n'uwo bita inyindi Aisha is in the building my man one more time DJ tujene arakanuke najyaga nkora urabona nk'aba bantu nyine uburyo bameze bameze nk'aho bari mu bukwe ubukwe nyine bameze nk'aho bari mu bukwe yego urabizi iyo wajyaga mu bukwe bw'abakire
wamenyaga ko ubukwe uri ubw'abakire cyangwa uri ubw'abakene bitewe nyine n'amatangazo abari muri ubwo bukwe. Nubwo ngo DJ ashyiramo akazi ki amatangazo agatangaza ukamenya ko ubwo bukwe waje kubumbamo ari ubw'abakire. DJ ashyiramo akazi kimwereke akariho kose. DJ akariho kose. Nyamuneka umuntu wa parise Range Rover RAD 47 B ayikure mu nzira ari umukire yabangamiye. DJ shyiramo akazi ki. Nyamuneka abantu muri kunyara ku rukuta rw'inzu muri kubangamira umugeni ahari nyamuneka. DJ akazi ki. DJ akazi ki. DJ Pura. DJ nyamuneka ibyo bintu niwongeye kubisubizamo tubamenyeshe ko tuwareta ari iz'abantu bavuye i Kigali gusa abandi mujye mu ishyamba ryo kwa Karangara. DJ Ngero mbazi mubazi iki ibyo warumbajije. Duhamagare Rufonsina cyangwa se tumuhamagare. Duhamagare Lucky duhamagare Lucky Rufonsina na Aisha cyangwa se tumuhamagare. Tubanze boy abo banzirize. Tubanze dukora gake. Tubanze Simba. Tubanze Simba nta kibazo cyacyo cyose cyakorwa. Ariko viye usa nkaho watwishimiye ariko wanarakaye nanone ku wundi ruhande. Amakuru yawe bakwita nde? Modeste. Ibibazo twabajije mbere wabyishimiye? Yeah. Icyagushimishije ni ikiwe? I don't know. I don't remember. You don't remember? Hey, kwikinisha ni bibi kurya kwibagirwa hari igihe wibagirwa. Amakuru yawe bakwita Denise nakwishimiye kuburi munosho. Denise wazani mbere tugatanga byeri y'ubuntu ntago wahaza. Uyu ni umugabo wawe cyangwa ntago ari umugabo wawe kumwambara ibisa bize bite? What should we do? Dukomeze aba half without delaying. Reka twakire Rufonsina na Aisha. Oh yeah. Katubanze Lucky Boy in Simba. Hamagara Lucky. No worries. No worry. Hamagara Lucky. Ladies and gentlemen, put your hands in together for Lucky Boy Simba. Umeze neza amakuru yanyuze. Guys rero buriya nk'abakiriya muri hano umuntu wese ubona atamugurira agapeti imitsingi mbibakorere se? Eh
itangazo riturutse hanze ngo abakobwa bari kwifotoreza ku bikuta by'iyi hoteli bari barishyira aho guys murabona nka kuriya muziko Yesu ari we muntu twafatiragaho urugero rwiza nk'umuntu mwiza muziko Yesu ikintu cyose yakoraga cyaravugwaga kikajya hanze nubwo nta banyamakuru babagaho mu gihe cye ariko muri bibiliya nta hantu namwe bajya batwereka nk'ikanzu ya Yesu imanitse ku mugozi yayimeshe nta hantu bajya batwereka nka Yesu byibura avuye muri dushe amaze gukaraba ariko burankibaza nk'umuganga watinyutse gusiramura Yesu yagira isoni zo kugurisha amaseri binini byawe na pokoko umeze neza se guys mfite papa wanjye ni umuganga w'imbwa ni veterineri w'imbwa nyine ni ukuvuga ngo ejo bundi hari umugabo waje mu rugo aravuga ati ngo imbwa ifite ikibazo ngo ifite amezi aravuga ati ariko muga nka buriya nk'imbwa yanjye ndamutse nyikamye nk'ikivuguto cyagira icyangara papa aramubwira ati hoya ati iyo mbwa aho kugira ngo ujye unywa ikivuguto cyayo ahubwo ujye uhita uyanywa ari inshyushyu nibyo byiza gaze mumeze neza murakonje so guys murakoze cyane ase mwagiye mureka kurakara ubu hari umuntu wicaye hano uri hari inyuma twamubwira ngwino hano ufate mikoro akabikora basi mwe amashyi makeya none reka dukomeze kugira ngo byihute n'ubundi mukanya turarya sho si byo twita dutangira dukore sho right now put your hands together for Alfonsina and Aisha in here bite bya umbajije ngo iki bite bya ndagumbona semeze neza amakuru yawe ariko se ndaguze ikintu cyanzanye mbaza ibyo ushaka kumbaza reke kumbaza amakuru kuko ndi muzima ndabona apfuye uturuka mu kahe karere nduruka hehe ongera usubiremo neza uturuka mu kahe karere aho nduruka se niho ushaka kumenya uzanyishurira inzu se ufite imyaka ingahe hakurandorera uri mama wanje se ushaka kumenya imyaka yanjye ngo uyimaze iki gira vuba wize amashuri angahe mbaye inga data muranyumvira iyi ngumidi waranyishuriye se nanga kwiga uri umukobwa cyangwa uri umugore icyo nzi cyo nuko mfite icy'abakobwa gira vuba nta n'ubu ushobora kuvuga aho waturutse ahandi unaturutse naturutse mu rugo ufite iyihe mpano mfite iyihe mpano mfite impano nyinshi ariko wowe wambwira ikintu ushaka ko ngukorera arega nshaka amafaranga garabuze dore n'imbwa ziri kujya ibisheke inyama zarabuze gira vuba rero umbwire none uri umunyarwanda akazi tutarihuta urumva ndi kuvuga igiswahili ndumva ikinyarwanda cyawe gikemanga ko turi kumvikana si uri kubyumvisha iki ndi kubanza kubitekerezaho umva wenda unsakurize ngambwira ngire vuba ibyo ngora nkurikije uko nakubonye n'uko nakwakiye wagerageza ukagirira nk'impano yo kuba wowe waba uri indaya ngo ugakina uri indaya ngakina ndi indaya yego mva rero ngo ubwire rwose muyobozi ndugire ngo nagusuzuguye kuva kare nari ndi kugusubiza nabi ariko uko ndeba guca ndi imfura yo mu rugo kandi imfura irangwa n'ikinyabupfura sibyo hajya uravuze ngo ngukinire ngo ndi indaya washobora gukira uri indaya umva ngo ubwire wa muhambirwa we indaya ni nyoko ugomba indaya ni nyoko na sogokuru na nyoko bite byawe ibyiza amakuru meza witwa nde Aisha ugira izina rimwe wambajije witwa gute ntabwo mbajije witwa amazina yose witwa nde nitwa inkindi Aisha
ufite imyaka ingahe 25 wize amashuri angahe abanza nayisumbuye na kaminuza utuye mu biryogo utuye mu biryogo na akagari no murenge niki akarere nyarugenge aha nyamirambo murenge wa nyamirambo ufite igihe mpano ufite igihe mpano yego gino nyikwereke nta kibazo abakobwa bo mwiyi minsi inama nabagira muje murambara imyenda mirembe n'umusige murambara utumini kandi natwe abana batumuba muri kutwangiriza abana mwiriwe mute yes this is Ayanda Entertainment Media twatembere muri Musanze twasanze abana beza abana bane bifuje kugira ibintu twabaganiriza ni ibibazo byoroshye cyane by'abana n'undi mwana wese yasubiza kandi n'undi mwana wese yakifuza gusubiza sibyo abana mwiriwe mu neza yes mwari yeah oh ndumva risaba cyane amazina yanyu nayahe buri wese aragenda bivuga izina aherezo ndakamikoro uvuga amazina ye dukomeza nimurangiza kwivuga ndababwira ibindi bintu bikurikiraho sibyo my name is Habimana Vince nice Habimana Vince okay here is a moment my name is Mungisha Fubraya okay next one my name is Rasuza Mukunda Rasubiza mukunzi. My name is Eh, yeah, komena manwere we. Umeze neza? Eh? Umeze neza cyane. Okay, none se wiga mu kanga Emmanuel. Muambere. Okay, hereza na noza na hatubwire. Wo wiga mu kanga he? P4C. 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 Muvuge no mu kinyarwanda reka abakecuru ntago babazi icyongereza mwabana mu wa kane hereza n'undi wiga mu kange bra mu wa gatatu hereza mu wiga mu wa kabiri okay ni byiza cyane kabisa ndumva murabaha none se wowe ufite mikoro n'ukura bawumva zabiki baba umusirikare eh musirikare that is nice heza na brana tubwire braya wono ukura zabiki mukinyi w'umupira bikwifuza se kuzaba nk'uwe mukinyi w'umupira Mbappe okay ni byiza cyane wowe umushoferi uri kwifuza kuzatwara iyo modoka se fuso mana mwe wowe uzabiki uri kwifuza kuzakora iki nukora umupolisi muri bake dufitemo abasirikare abapolisi abakinnyi n'abashoferi dukomeze none se wowe wumva ufite nk'iyo mpano manwe wowe wumva nyine ukunda gukora iki muri wowe nicyo kintu wumva mukunda ko wumva washobora gukora mupolisi ntago uzi kuririmba ntago uzi gukina agapira muri make none se kuki utakumva ko ufite impano yo gukina umupira wazaba nka Jimmy Gatete wa kera ngoreza nawe nawatubwira impano afite mfite impano yo kubyina wow mukanya waza kuza kutubyinira buraya wowe ufite iyo mpano impano yo gukina basket ubu ugiye kuba Jordan wa danje wa nyawe hereza nanoza mfite impano yo gukina umupira none se perezida w'igihugu muramuzi oya perezida w'igihugu ntabwo umuzi nyagasari noneho buraya nawe wahoze ngo tubwire izina rye yitwa Paul Kagame sibyo ubundi nyine baravuga ngo yitwa
nyakubahwa Perezida Paul Kagame, sibyo? Noneho nakaye karirimbo muri kumva mwamutura twamucurangiranye nakakumva. Hereza Manuel atubwire bano bamutura akaye karirimbo. Tuzarwubaka nk'abana b'Abanyarwanda durushiremo paradizo ku isi yose. Tuzarwubaka n'ababyeyi barwubake, tuzarwubaka na Kagame Paul arwubake, tuzarwubaka, tuzarwubaka, tuzarwubaka n'abana b'Abanyarwanda durushiremo paradizo ku isi yose. Tuzarwubaka. Nyuma yo gutura nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaririmbo nk'abana, ni iyihe ndirimbo mwumva mwatubyinira muri aka kanya n'umustari ugezweho muri iki gihe? Jugumira. Akaririmbo kitwa Jugumira ka Krisize. Bukanze tukabacurangira mu kanya, mwe mwiteguye, sibyo? Aka numa karitse ku ngombe ziki yaga gatera amagi, amagi atanu mucya ari hashize igihe, karaturaga ava mutwana kakazinduka kajya kudushakira ibyo kurya. Umunsi umwe ingona ingona ishaka ishaka kutwigarurira utwana utwana twakanuma twakanuma, tuzibonye tuzibonye turi gurukira tugenda tuvuga tuti bayi bayi gona gugu gugu, bayi bayi gona gugu gugu, bayi bayi ngona. Abakobwa bo mw'iyi minsi inama nabagira muje murambara imyenda miremire, musigaye murambara utumini kandi natwe abana batumuba muri kutwangiriza. Muyo murambara imyenda miremire abana batumuba muri kutwangiriza. Ubu ngubu dore hari umukobwa ejo munini yigeze kubona yambaye mini, mbona asa nkaho ari kwiyambura ubusa, numva birambabaje cyane. Inama nabagira muje murambara imyenda miremire.